Well, Novo ngubu uwo ngubu umupadiri sinzi ibyo yize mu bupadiri, ariko n'ubu araza kukubwira ko uwo mwavuganaga atari jye ari undi dusa. Byose ava kuri kimwe akajya ku kindi. Ariko icyo nashaka kukubwira cya mbere, ntabwo bintwarira umwanya ibi by'uwo mupadiri. Usibye ko buriya nawe ntibizagutangaza umunsi nawe tuzaba tumufite hano nk'ibyarusesabagina. Buriya nawe mahereza we abika abapfuye nabo yica nabo agira ate, ariko buriya nawe ruzamugeraho. Azisanga atazi uko yageze hano amaherezo. Kwana ntekereza ko politiki akoresha cyangwa se na strateji ari yinjira muri politiki, navuga ko njye ndayita iyishaje. Gupfobya jenoside yakorewe abatutsi kwa Padiri Thomas Nahimana ubona biterwa n'iki? Hanyuma amagambo y'urwango yifitemo urayavuga ku iki? Abanyarwanda twebwe ubwacu dukwiye kwitwara dute muri iki gihe? N'ubundi u Rwanda n'abanyarwanda turimo twitegura amatora, yaba ay'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite. Ibi byose ntibyaba biganisha no kukuba uyu Nahimana ashaka ko imigendekere y'amatora igenda nabi? Ariko ndagira ngo banze uvuge cyane kuri iki kintu cyo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi n'amagambo abiba urwango n'amacakubiri akunze gukoreshwa n'uyu mugabo wiyise umutarifano. Ariko ibyo icyo nabwira urubyiruko cyangwa abandi bantu, ibyo ari bi byose usibye n'ibi ngibi, bajye bamenya gusesengura gusa, bajye bakoreshe social media, bakoreshe media zarizo zose, biyige communicate, vugane n'abantu abo bashaka, batanga amakuru, bahaha amakuru uko bashaka, ariko bajye banashyiramo gusesengura kuko bamenye nyine ibishobora gushyirwa ku mbuga. Ntagire icyo avugana, ntagire icyo akora, za ko nyine ayo maramuka atayabona. Rero kubajyaho iki imvugo, reka nitize imvugo yabo gutwika, kuba yajya aho rero agatwika akavuga ibi byerekeranye no kuri leta y'u Rwanda bimushyigikiye bitumva neza u Rwanda niho. Murabyibuka ubwo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari hatangiye ibikorwa byo kwiyamamaza, hari n'abatangiye kugaragaza uruhande rw'abakandida bari bashyigikiye, ndetse yewe bakaba bari bakomeje no kubavuga imyato. Muri bo rero hakaba harimo na Padiri Thomas Nahimana wagaragaje ko ari inyuma ya Perezida Tshisekedi, Felix Antoine Tshisekedi. Uyu Padiri Thomas Nahimana muramuzi cyane, yanashinze ishyaka yise Ishema, anashinga urubuga yise Roprofete. Twakoze ibiganiro bitatu bigaruka kuri uyu Padiri Thomas Nahimana. Uyu munsi turagira ngo no tugaruke ku kindi gice cy'uyu mugabo ugaragaraho imvugo zitari nziza zo guhembera amacakubiri n'urwango, gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka 1994. Ni umwe kandi mu bagabo bahoze ari umusaseridoti, reka mbivuge ntyo, na cyane cyane muri mwe mu maparuwasi yo mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rusizi, nibuka neza, akaba avuka no mu murenge wa Nzahaha mu karere ka Rusizi. Uyu mugabo yiyambuye ikanzu y'ubusaseridoti yijandika muri politiki, ariko noneho igamije gutanya Abanyarwanda kongera kubagarura mu ibice n'amacakubiri. Nyamara
abanyarwanda n'u Rwanda kugeza ubu ngubu navuga yuko babanye neza binajyanye n'icyerekezo cy'igihugu u Rwanda n'abanyarwanda dufite binajyanye n'ubuyobozi bwiza abanyarwanda dufite kandi buzi gukora no guharanira iby'abaturage bashaka. Uyu munsi Padiri Thomas Nahimana bamwe bakavuga bati uyu mugabo tuzabishima nagezwe imbere y'ubutabera bijyanye n'amagambo akwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga sindi buze kuza kugaruka ku mbuga nkoranyambaga koresha zirimo ama Facebook zirimo TikTok zirimo YouTube n'izindi kuko nge si nshaka kuza kuzigarukaho ariko namwe nk'abanyarwanda muzanzwe mukurikira amagambo atari meza aryana mu matwi asesereza y'uyu mugabo wiyise umutari pfana Padiri Thomas Nahimana. Ese byagenda bite Padiri Thomas Nahimana aramutse agejejwe imbere y'ubutabera? Kuri telefone mfite Japhet. Japhet uranyumva? Ndakumva neza cyane Anastase. Japhet reka nkubaze gatoya, uyu Padiri Thomas Nahimana ubona afite ubushobozi bwo gukura ubutegetsi bw'u Rwanda koko nk'uko yirirwa abyigamba ku mbuga nkoranyambaga cyangwa u Rwanda azarufatira ku mbuga nkoranyambaga? Ubundi mbere ya byose ku muntu utazi Padiri Thomas Nahimana wamubwira ko ari umugabo utayate cyangwa se ari umupadiri utayate na cyane yuko imirimo ye none harimo ayikora mu gihugu cy'u Bufaransa? Ndakumva neza Japhet. Yego. Padiri Nahimana Thomas nk'uko abigarutse no hejuru no mupadiri yavukiye mu karere ka Rusizi akoye mu karere ka Nyamasheke kugwa gukusha ruguru cyangwa se azagwa imirimo n'abayobozi be muri Kiliziya ga n'umugabo nyine uvuga ko yifuza gufata igihugu cy'u Rwanda cyangwa se kuba yahindura ubutegetsi bw'u Rwanda yabushyira mu biganza bye mu maboko burimo. Ariko icyo kuvuga se nk'icyo warumbajije Padiri Nahimana, ese yafata u Rwanda cyangwa azarufatira ku mbuga nkoranyambaga? Ku mbuga nkoranyambaga n'ubwo u Rwanda rutariho bigaragara ko yarufata, ariko mu bikorwa cyangwa se mu bigaragara ntabwo byakunda. No kuri izo mbuga nkoranyambaga bizi ko hari urubyiruko rwinshi ndetse n'abandi bantu batandukanye bifite myiza yo kuba barwanya Imana, akaba atakomeza kubiba aya magambo y'inzangano cyangwa se amacakubiri akoresha kuri izo nyamagazi. Urumva rero no kuri izi mbuga nkoranyambaga biragoye, ariko garagara mu kuvuga ko yafata igihugu cy'u Rwanda byo n'ubundi musozi Nahimana biranatangaje kuba wa mwizero kavuga ko gikomeye yakoze yawe nuko yabaye umupadi gikomeye wavuga ko yakoze avuga ko yakoze nagoye. Wenda Japhet urareba ukuntu uhagarara ahantu heza ku buryo tuba urumva nyine urareba ukuntu uhagarara ahantu heza ku buryo tubasha kukumva kubera ko birasa n'ibigucika. Japhet uranyumva? Yego wakomeza. Nari ndimo mvuga ko Padiri Nahimana Thomas na inzego bwite za leta yakozemo ku buryo washimaye ubushobozi bwo kuba yafata ubutegetsi u Rwanda akaba yabukura mu biganza burimo cyangwa se ku muyobozi uyoboye ubutegetsi bw'u Rwanda akaba yabushyira mu biganza bye, biragoye cyane kuko nari ndimo mvuga kuretse kuba yarabaye umupadiri umwarimu na kindi kintu gikomeye afite cyo kuba para. Rero unabirebye abantu bakurikira ibintu bya politiki barabizi no muri iryo shyaka baratubwiye haruguru yashinze
ishema nabyo nago mu minsi ishize byari bimeze cyane nekereza ko nubu bitameze neza nimba umuntu rera kuyobora ishyaka je wakibaza ngese ubutegetsi bwabufashe yabukoresha ikibona ko abiye ndetse ku rwego rwo hejuru uvuga ngo nukikira igitugaseka mbona ari ukuba ya gitagaseka kuba yavuga ko yafata ubutegetsi akaba yabushyira mu biganza bye na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu myaka ishize yigeze kugirana n'ikitangazamakuru cy'igihugu bazaho yavuze ko nawe bishoboka ko ashobora kwisanga mu maboko akaba yakisanga ari mu Rwanda rero Padri Nahimana ari gukora politike yo ku mbuga nkoranyambaga nayo ikinjiza cyangwa se itari se nta kindi afitiye ubushobozi bwo kuba yakora mu butegetsi bw'u Rwanda nawe uremeranya n'abavuga yuko ibingibi yaba arimo kubikora kugira ngo ajijisha amahanga na biriya bihugu bigaragaza ko bimushyigikiye kugira ngo bamwihere amafaranga y'amaramuko nakemeranya nabo bivuga gutyo kuko nimba bamugenera amafaranga bagomba kumugenera amafaranga ariko hari icyo yakoze hari icyo yagaragaje mu nyambaga z'akandika hari amagambo yaje hari ibyo yavuze bibirwanya leta y'u Rwanda ibyo nibyo bituma abona ayo mafaranga rero yicaye anagira icyo avuga anagira icyo akora zako nyine ayo maramuka atayabona rero kubajyaho iki imvugo rekane itize imvugo yabo urugutwika kuba yajya urera gatwika akavuga ibi byerekeranye no kuri leta y'u Rwanda bimushyigikiye bitumva neza u Rwanda niho bimuhereza ayo mafaranga ariko nabyo wenda ni ikiba inzi sirituma abo bamugenera ayo mafaranga ntabwo nzi nimba ari menshi cyabonamo imbaraga afite ariko kungu yibonera ayo mafaranga no gukomeza akavuga gutyo nyine hanyuma imyaka 30 iratambutse mu Rwanda habaye genocide yakorewe abatutsi mu mwaka 1994 ihitana abasaga miliyoni uyu munsi turashima ingabo zahoze ari za RPA zabohoye igihugu abanyarwanda bakongera kugira uburenganzira imbere mu gihugu cyabo uyu munsi u Rwanda n'abanyarwanda tukaba tubayeho nta vangura rishingiye ku moko akarere idini amahoro n'umutekano biraganje ndetse yewe na serivisi umunyarwanda arazihabwa neza uko bikwiye we na Kisekedi ubwo ndabara Padri Thomas Nahimana bari mu mugambi wo gushaka gutera u Rwanda ubu bugambanyi barimo urabuvuga hwiki na cyane yuko nuno ngo Padri Thomas Nahimana hari igisirikare ngo abakomando ngo ashobora kohereza Kisekedi ariko nundi kavuga yuko arabo mu mutwe n'ubundi ara wa FDLR wasizwe nakoze genocide yakora abatutsi hano mu Rwanda wenda mbere nijira neza kuri ubu bugambanyi barimo yabakse Perezida wa Kongo ndetse na Padri Nahimana Thomas ubundi twabanza tukareba ku ruhande rwa Kongo igihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo abantu barabizi kuva mu myaka iciyeho ikeya ko hari intambara iri kubera mu burasirazuba bwa Kongo umutwe wa M23 ndetse n'indi mitwe navuga ngo iri muri iki gihugu cya Kongo M23 wenda niyo navuga ko iri kwembe ihangana na leta ariko nanone na leta ikaba ifite n'indi mitwe ifatanya n'igisirikare cyayo ndetse n'imiryango itandukanye igenda yo ingabo mu buryo bwo kubungabunga amahoro Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umuyobozi wa Kisekedi bavuga umutwe wa M23 navuga ko utabona ushyigikiwe n'u Rwanda uterwa inkunga n'u Rwanda ubutegetsi bw'u Rwanda ubuhakana cyangwa se utajya bukunda kuvuga ko atari
katari byo u Rwanda ruvuga yuko ntaho ruhurira n'umutwe wa M23 kandi batabatera inkunga kandi M23 ivuga yuko nta nkunga nimwe y'u Rwanda ibona ega M23 ni iki n'abatura kandi barwanda no mu gihugu cyabo nabo u Rwanda rubacumbikiye rero bibazo byo kumva ko perezida wa Kongo ndetse nabandi ko M23 niko bahera bumva ko bakwiriye kuba hari icyo bakora ku Rwanda twagiye twagiye igamba kenshi avuga ko agomba gutera u Rwanda agomba kuzarasa Kigali yigeze yibuka neza ni 2022 yababwiye agomba kuzaza kubohora ngabo rimwe b'abanyarwanda ngo baboshwe ariko leta y'u Rwanda abanyarwanda muri rusange ariko babibona rero ubugambanyi arimo na Padiri Nahima mpamvu Padiri Nahima na Thomas azwi ni iyihe mara Thomas ikintu cya mbere abantu bamukurikira ku mbuga cyangwa se n'ahandi no mu bitangazamakuru abiba amagambo y'urwango ne kurwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ari nabyo ahuriye na perezida Tshisekedi urumva rero kuba bose ko navuga ngo wenda nakoresha ijambo ko umwanzi w'u Rwanda urumva bagomba kwishyira igihugu Kongo ni igihugu birumvikana ariko ndimo mbyibaza cyangwa se n'undi wese abyibaza Tshisekedi ni icyo amubonamo cyangwa bishyagera cyangwa se hari icyo ageraho bakaba uko bari kubitekereza no kuba bari kubigambirira njye rero mu magambo yanjye nanavuze ibintu byinshi aka kagambane barimo n'ubundi karagoye kuko nimba Padiri abyaramugoye akabona ko bikomeye akajya hanze y'u Rwanda Faransa Tshisekedi aba kurwana n'umutwe wa M23 byaramuna bombi bakiteranya bakabona ubushobozi kuba ba mu muri federeri by'umwihariko bo barabi basize bakoze jenoside mu Rwanda uko bahavuze no kuba bavuga ngo bahagarutse mu buryo bw'inzi ko bigoye cyane nimba ingabo za Jafeti bakabajyana mu mashyamba ya Kongo yego komeza nuko bya birimo biracika no uranyumva ndakumva neza yaba Tshisekedi yaba Padiri Nahimana Thomas ba uyu migambi bari kugambirira ntago ari ibintu byoroshye kuko n'ubutegetsi bw'u Rwanda perezida wa Rwanda abayobozi b'ingabo bahora babwira abaturage basoze iteguye kurinda ubusugire bw'igihugu rero naho uko bavanga n'uko bafite iyo migambi ni anda ndetse n'ubutegetsi bw'u Rwanda by'umwihariko nabwo buba bubizi ikerezaho hanyuma gupfobya jenoside yakorewe abatutsi kwa Padiri Thomas Nahimana ubona biterwa n'iki hanyuma amagambo y'urwango yifitemo urayavuga ku iki abanyarwanda twebwe ubwacu dukuye kwitwara dute muri iki gihe n'ubundi u Rwanda n'abanyarwanda turimo twitegura amatora yaba y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite ibi byose ntibyaba biganisha no kukuba uyu Nahimana ashaka ko imigendekere y'amatora igenda nabi ariko ndagira ngo banze uvuge cyane kuri iki kintu cyo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi n'amagambo abiba urwango n'amacakubiri akunze gukoreshwa n'uyu mugabo wiyise umutarifano uyu mugabo wiyise umutarifano ntekereza ko politiki akoresha cyangwa se na strategie arenga yinjira muri politiki navuga ko
nje ndayita ishaje ariko nanone ntabwo bose kuko hari ibihugu na byo nakita bifite n'agatambaro kari ku maso yabyo bimushyigikiye inyuma ye amahanga ndetse n'isi yose ko mu Rwanda mu mwaka w'1994 habereye jenoside yakorewe abatutsi bireba neza umuryango w'abibumbye washyizeho itariki ya kare ata nk'umunsi mpuzamahanga wakorewe abatutsi icyo ni ikimenyetso cyerekana koko ko ibyo bintu ko atari makabya mu magambo rero padiri Nahimana kuba ya jenoside yaba mu itegeko nshinga ry'igihugu se no mu zindi aya mategeko hano umuntu upfobya jenoside yakorewe abatutsi by'umwihariko n'uyihakana mbona ko iyi politiki ari gukoresha yo gupfobya irashaje nubona twebwe navuga ngo abanyarwanda bwo gupfobya no guhakana jenoside uburemere bw'ingengabitekerezo kuko nuhera mu mwaka w'1950 na bw'ingengabitekerezo navuga ngo yatangiraga itangira gace kugeza mu mwaka w'1994 abanyarwanda iyo babitekerejeho neza babona ko atari ikintu cyiza cyo kuba bakongera gusa rero we ibyo bihugu bigifite navuga so yabo turi kumara abikorane nabo ba FDR jenoside bwabyo ariko imbere ku banyarwanda bari mu gihugu cyangwa se n'abandi banyarwanda cy'uko babyumva bashyira mu gaciro iyo ngiyo nakora kuko iyo urebye aho igihugu kivuye n'aho kigeze kumva ko wasubira muri ibyo bihe nekereza ko nta Rwanda n'umwe wamushyigikira rero ibi ngibi arabikora n'ubundi akomeze kubisunika amateka ye bijyanye n'uko yakuze bijyanye n'imyumvire navuga ariko ku banyarwanda navuga ngo abe umubare munini cyane ndetse ntabwo ufite gahunda yo kubihagaritaho rero kuba akomeje gukoresha iyo turufu yo gupfobya yo kubiba ingengabitekerezo nibyo ni uburyo bwe kuko hari ahantu twarabonye ko kugira ngo agire amafaranga ye agira uburyo arabikora nk'uko ku banyarwanda bari mu gihugu nawe wariha ntabwo bagomba kubyumva nuko ibyo bihugu kugira ngo abereke ko hari sosa igikiye abereke ko hari abereke ko ari mu ariko nta kintu na kimwe arimo rero we nganye ku cy'amatora ku banyarwanda abari mu gihugu abari hanze baza amatariki bazatorera tariki 14 tariki 15 ku bari mu gihugu 14 hanze nekereza ko nyine ni ukubikora kuko yagerageje ibyo bihugu navuga ngo bimushyire inkunga ibyo bihugu bimuri rero mu gihe u Rwanda nyine turimo gukora ibintu byinshi kugira ngo abereke ko ahari ariko neza ko nta matwi bafite yo kumuha nta n'umwanya wo kumuha rero ni ukurangaza ibyo bihugu nyine kugira ngo abereke ko ahari bamwe ofisereye ntoya yo kuba yarabaye padiri akaba umwari yivangura nekereza ko bitamuha ubushobozi bwo kuba umukuru w'igihugu Japhet wenda turasa n'abagenda bagana ku musozo ariko wenda uhagarara ahantu heza ku buryo tubasha kukumva neza bitari bucike ndakubaza ibibazo nka bibiri byonyine urebye uburyo uyu padiri Thomas Nahimana hari ibyo bihugu by'amahanga yego bigaragaza yuko bimushyigikiye bimuhereza inkunga y'amafaranga n'ibiki byose kugira ngo asebye yandagaze igihugu cy'u Rwanda uranabyibuka ko mu minsi yashize yavuze yuko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda atakiriho perezida Paul Kagame nawe ubwo aheruka kugirana ikiganiro n'itangaza n'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru yabigarutse aravuga ati n'ubu ngubu baraza kukubwira yuko uwo mwavugana
imana gatari ngiyewe atahubwa rundi dusa ese birashoboka yuko yagezwe imbere y'ubutabera ubona rinde wa mucira rubanza Padri Thomas na imana agejejwe imbere y'ubutabera nti cyaba ari igitego gikomeye cyane urwanda rwaba rutsinze necereza ko cyaba ari igitego gikomeye ari ne abucyaba ari igitego gikomeye kuko neke Jafetwe nduhagarara ahantu heza bidacika byibuzuri kunyumva ubu ndakumva narindimo mvuga ko nago cyaba ari igitego uvuga ngo gikomeye cyane nubwo cyaba igitego gikomeye kuko amagambo y'ingenga bitekerezo bake cyane bakari bakaba bayumva ariko nanone nago ari igitego gikomeye cyane kuko hari abandi bibwe bashimana bari bafite ubushobozi burenze yaba mu buryo busa Jafeti noneho ntabwo tukumva ntabwo tukumva noneho birimo biracika cyane ntabwo nyumva ubu ngubu aha ndakumva nkumva neza uba hangiye ndakumva noneho aho ngaho uri kunyumva ndakumva rwose ni Padri Nahimana Thomas nago na umuhangayikishije u Rwanda cyane cyane kurenza twagiye tubona leta y'u Rwanda ifata ikageza imbere y'ubutabera abantu sabagina abantu barabibuka abantu baribuka ingabo zagabye na biti ingabo bagabye igitero mu karere ka Nyarugunga no marafashwe ubwo na Kariste Sankara arazamo kuba yagera yego nawe arazi abo ngabo bagiye bafatwa bamushase yabo uburyo buri politike yabo uburyo buri financiere buri financiere uburyo bwo gushyigikirwa n'ibihugu bikomeye bire n'igihugu kimushyigikiye rero we yene ariko ntabwo cyabaye igitego gikomeye cyane ni nayo mpamvu nje leta y'u Rwanda ntagimo umwanya cyane niyo igezweho muri iyi minsi n'ubireba neza azi ikoranabuhanga imbuga nkoranyambaga ni kimwe mu bintu bigezweho ni kimwe mu bintu bigiye ndakumvamo nubwo bicika ariko komeza Jafet turanyumva ndakumva neza ndi nizere kuri kunyumva nta kibazo komeza Imana kuba ari gukoresha imbuga nkoranyambaga cyangwa se umuyoboro wa internet Jafeti zikomeye cyane ndabona noneho bisa naho byanga kandi mbere byasaga naho birimo birakunda sinzi niba winde position wenda ruhagazemo terwa n'iki ko mbona wakomeza nta kibazo yego gukomeza nta kibazo ndakumva yego narindi mu kubera ko Padri Nahimana Thomas ari gukwesha imbuga nkoranyambaga
ati navuga ko aho cyashye kuba yumvikanisha ibitekerezo bye ariko ibyo kwibaza ni ba yumva byumva bo nabundi buryo bari kwiri mo cyangwa se naje ningamba azihari zo kubumvisha ibyo tunarebeye kubifatika n'ibigaragara mu Rwanda hari hose cyane cyane abari mu Rwanda bari hano hari nda gukora cyangwa se nawe kigeze uyu munsi rero Imana yagejejwe mu Rwanda cyangwa se ari mu maboko yarekwa kandi nekereza ko ya urubanza ahakurikijwe amategeko na nago na bitewe n'uwo ariwe cyangwa iki aho akurikizwa amategeko bigendeye kuko yaba ashinjwa n'icyo amategeko abivugaho kuko izo ni ingero tugiye mbigaruka haruguru abari bakomeye kumurenza twagiye tubona bacemeza ko ibintu bya igihugu cy'u Rwanda yafata Padiri Nahimana Japhet wenda mu gusoza kugira ngo nkore kure abanyarwanda twamenye icyiza n'ikibi uyu munsi urubyiruko rw'u Rwanda rurimo rukoresha imbuga nkoranyambaga uruhare rwarwo mu kurwanya abahakana bakanapfobya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 rukwiye kuburuhe nari nkubajije nti uyu munsi abanyarwanda twamenye icyiza n'ikibi ariko uruhare rw'urubyiruko nyarwanda rukoresha imbuga nkoranyambaga mu kurwanya abahakana n'abapfobya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 rukwiye kuburuhe na wenda mbere yuko ninjira umbajije Anastase nizere kuri kunyu ndakumva injira wenda ku ruhare urubyiruko rukwiye kujya no guhangana n'ibyo bitero n'abanza nkabo ivuga ko kimaze gutera imbere ikoranabuhanga mu gihanga leta y'u Rwanda abakiri batoya abakuze muhanga bamaze kubisobanukirwa mu mashuri barabyiga ndetse no mu buzima busanzwe smartphone zageze kuri benshi n'era ku bantu benshi rero bagira access cyangwa se navuga uruhare rwo kuba babona amakuru ku buryo bitero ku buryo bworoshye cyane urubyiruko rero niwo mubare munini uri mu Rwanda kandi tugenda tunabona ingero aba urubyiruko rwarubwira ko nabo bakoze bagombaga gukora barwana urugamba igihugu ari urubyiruko icyo gihe bakore masasu barwana intambara n'urubyiruko rw'abakorerabushake ni nyakubahwa perezida ku rugamba rw'amasasu bamugira neza nubwo urw'ikoranabuhanga ari rwo ruko urujya rero twe twigire ku rw'ikoranabuhanga ruraganizwa kandi cyane ukareba aho igihugu kigeze aha urwaho umuntu ushaka kugira Japhet ndumva bitabashije kuba bikunda kubera ko telefone irimo gucika ariko Japhet uri kunyumva ndakumva ariko nubwo telefone yawe irimo gucika sinzi uko byagenze ne no
Jafeti ntabwo uri kunyumva Jafeti? Kunyumva. Ndakumva ariko mukanya gato yabikongera bigacika. Reka ngerageze ngane no. Yego nta kibazo. Yego nari mumbwira narindi ejo ngo ndarimo nkurikira iki. Imani y'uko yarari matanga. Avuga atanga urugero avuga ko byo kuba urubyiruko rwahangana n'ibitero byo kumbuga no. Avuga ko urubyiruko ari abantu boroshye cyane. Tanzu urugero ko muri bamwe mu bakandida abashaka kwiyamamariza kuba baba perezida w'u Rwanda ngo amafaranga ku rubyiruko ngo rumusinyire aho urubyiruko baruhaga 200,000 yego ayasinya. Urumva rero haracyari urubyiruko ruke ariko navuga ngo yabo na rugenzi rwarwo rufite imyumvire myiza yo kuba n'ibyo bitero bagomba guhangana nabyo bareba aho igihugu kigeze naho cyavuye na ka benshi batabonye ariko basoma anaga imyaka 30 ni myinshi nubwo atari myinshi cyane gusubiza abiba byoroshye rero navuga ngo urubyiruko nirwo navuga ngo rukwiye gufata iya mbere rukaba rwarwana n'ikoranabuhanga cyangwa se n'ibitero bibi mbuga nkoranyambaga yaba abapfobya jenoside kuri abo batutsi ndetse n'ababiba ingengabitekerezo kuko rutozwa cyane rwigishwa amateka y'u Rwanda ndi umunyarwanda rukayihugurwa uruhare rw'urubyiruko naru guhangana no kwima amatwi abashaka kubiba amacakubitekerezo ya jenoside mu rubyiruko by'umwihariko. Jafet urakoze reka ngushimire. Anastase nawe nagushimira cyane. Arakoze Jafet, twarimo tuganira by'umwihariko kuri Padiri Thomas Nahimana, uyu mugabo wiyise umutaripfana ariko kandi wuje amagambo atari meza yo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 ari mu mugambi mwisha wo gufatanyira perezida wa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ngo bagamije gukuraho ubutegetsi buriho mu Rwanda cyangwa subiza buriho mu Rwanda hanyuma kandi ngo Rwanda bakarwomeka kuri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Gusa kugeza ubu icyo navuga nuko abanyarwanda tumaze kugera ku rwego rukomeye rwo kuba tuzi gufata iya mbere mu kwiyubakira igihugu ndetse no kugiteza imbere na cyane yuko u Rwanda rwarapfuye rurazuka. Ntabwo uyu munsi abanyarwanda twifuza yuko u Rwanda rusubira aho rwavuye. Icyakabiri dufite ubuyobozi bwiza kandi ubukunda abanyarwanda n'igihugu. Uyu munsi wa none perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame tunashimira cyane uruhare yagize we n'abandi bafatikanije kugira ngo u Rwanda rube rwiyubatse bigeze ahanga mu myaka 30 itambutse. Uyu munsi akomeza kumenyekanisha u Rwanda ku ruhando mpuzamahanga haba mu bikorwa by'iterambere, ibikorwa by'imibanire. Abanyarwanda dufite amazi n'umuriro, dufite amashuri, serivisi zose zitandukanye u Rwanda abanyarwanda tumaze kuzigeraho kandi na byinshi byiza biracyakomeje nk'abanyarwanda. So intego ya mbere ni uguhaguruka twese icyarimwe tukamagana kandi ntuduhe umwanya abaka bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi n'abifuza yuko u Rwanda n'abanyarwanda kwasubira mu bihe u Rwanda rwanyuzemo. Navuga nti rero u Rwanda rero ruracyakomeje gukataza kandi mu by'ukuri abanyarwanda twarajijutse. Igihugu naho Imana cyerekubwa niba azagifatira ku mbuga nkoranyambaga ariko naho biragoye yuko azacyafatira kubera ko nta wuzemera kumutega amatwi. Ahubwo icyo tuba tugomba gukora nk'abanyarwanda cyangwa se ni nabyo dukoze ibindi no binari no muri iki kiganwa byumvise ibyo Jafet yagarutseho cyane, uruhare rw'urubyiruko ni ngombwa rurakenewe mu kurwanya no gutangira amakuru kugiye kubahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Birashoboka ko ejo twa
ntabwo jyewe natungurwa numvise ngo Padre Thomas Ndahimana agejwe imbere y'ubutabera bijyanye n'ibyirwa avuga Jafite bigarutseho abarutse sabagena baraje Kaboga Felician n'abandi bose bagezwe imbere y'ubutabera n'abandi bose batandukanye uyu nguyu rero nawe birashoboka ko isani nsa twakumva ngo yagejejwe imbere y'ubutabera nkuko na Perezida Paul Kagame nawe yigeze kuvuga ngo nawe azisanga yageze anga nkuko n'abandi nabugabo bahagira abanyarwanda rero nidufatanye tube aba mbere mu kwiyubakira igihugu ariko kandi tunazirikana yuko dufite amatora ateganijwe mu minsi mike cyane muri uku kwezi gutaha kwa karindwi yo mukuru w'igihugu ndetse n'amatora y'abadepite.